kureba ndi kureba nshaka ko umugore wawe amenya ko warebye nshaka ko wongera ukambara rinete zawe ukamera nk'uko wari usanzwe umeze ukarindira ukareba ibintu bibera mu nzu yawe njye nta mbaraga zo kubikubwira nigeze ndagukunda uriyumva gutese bameze neza cyane ngama kabisa se nari nababuze kumbe wicare hano hanze ese madamu katarazaga hankure ubu amasaha yose mwicaye hantu nari nababuze ngo wari umurindiriye ndacyamutegereje yagiye ku kazi se aya masaha ku kazi k'aya masaha yego bamwongereye akazi se sinabimenye nimugoroba ni ku manywa yewe mwana wa mama ngwino nkwijyanire mu nzu by'abagore byo byihora ntiwabimenya musaza wa basi ugumye hano gatoya ndaje iminota mikeya sibyo nta kibazo ndaba nkugezeho ndaje pe ndi kureba ntabwo bishoboka sisi umuti wakuye he nasenze ndabona kumbe nuko usigaye usa urabona nashaje se mwana we mperuka kukureba ndi umwana umva rero ikintu nshaka kukubwira njye nshaka guhita ngenda sibyo ntabwo nshaka ko umugore wawe amenya ko warebye nshaka ko wongera ukambara rinete zawe ukamera nk'uko wari usanzwe umeze ukarindira ukareba ibintu bibera mu nzu yawe njye nta mbaraga zo kubikubwira nigeze mbona numara kureba ibintu bibera mu nzu yawe wowe uzafata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo sibyo ambara rinete ntabimenye ubu ngubu dore saa saba z'ijoro zirageze dore utagira ngo ndi kumubeshyira noneho rero reka ngende atansangamo hano ntumubwire ko nageze hano ko mwizera nyine nta kibazo uramwizera wasanga ntawamenya ntacyo wongera wambare rinete wongera uzambare umere nk'uko wari umeze kambe ngiye nanjye atansanga hano sibyo atansanga hano iyi nkunu ukomeze uyifate ntamenye ko we warebye mpaka igihe uri burebere ibyo nshaka kubona saba urare neza imana ikurinde sawa sawa sheri wiriwe yewe sheri umeze ute ni sawa amakuru wirirwanye niriwe hano nari nakubuze nanjye nari nagiye mu kazi nzanye na bro okay hajya bamwita gute yitwa Patrick okay kiriya ntabwo kireba ntabwo kibona ni cya Bosco
mwese uramubanye umuti nabiri aho aba yirirwa nyine yirirwa yicaye hariya anasohokaho gakeya nanjye mba nagiye mu kazi nyine Justin wakuza nk'isukiyo muri mu cyumba bigenda bite si umuntu atabona ese bajya gushimisha bibi oya gusa yabanshimisha kandi nkaba nakwinjije hano ndagukunda urahita uriyumva gute se uba ameze neza cyane ngama kabisa thank you ase sheri wanzaniye amazi ko numva nyakeneye cyane baby ndaje nyakuzanire ryari ndaje you see baby ntayazanye yeah. ndagukunda naye ndagukunda kwisi ugenda se ndaje mu kanya ndaje ryari hanyuma iminota itanu sawa ndagutegereje Umeze bite se? ni sawa Mbwira rero. ibyo wambwiye nabyiboneye Wabonye biki? yazanye n'undi mugabo ambwira ngo ni musaza we Nangaga kubikubwira ngo utazagira ngo ndagusenyeye. ndamukorera iki nkumva nahita mwica agiye birangira Aya nta muntu ugiye kubita undi. ese umukorera iki Umwanzuro nyine ni uwawe nk'umuntu w'umugabo. ntuzi icyo nkora njye nabihore naze no kuba nabimenya ko ndi kureba Gusa urakurikira. nisiza ni polisi baduhe divorce zana abanyamategeko baze Kandi kumva babafate divorce ariyo nziza ariko ngo nta n'ibimenyetso ufite ubwo se. cyose ko mukunda Ubwo nyine uzihanganira umuntu ugutesha umutwe. suwe noneho ko mbona yaje wangize isaha ese ari kuganira n'umugabo wanjye iki Ese kubasura ntabwo byemewe. kudusura se uza gusura abantu utabanje kubabwira ba nyir'urugo Nari nabwiye musaza wanjye ariko. katambwiye se usigaye mufite uko mwitwara muri uru rugo ngo urinde wo kuza mu rugo rwanjye bitari no kunsuhuza koko. tugenda ahubwo nkubwire ndagushaka Ese ntukazajya unyifatisha uko ubonye. urinde wo kunsuzugura imbere y'umugabo wanshatse tugende ndagushaka tuvugane rero ikintu nagushakiraga nta kindi cyatumaga nkusohora iruhande rwa musaza wawe ndashaka ngo umbabarire ikintu cyose cyabereye muri iyi nzu utazagira na kimwe ubwira musaza wawe ngiye kujyana shere wanjye hariya muri jaride Umubwira se undi nawamubwira iki? aho ngaho urabona umbereye intwari tugiye kugenda hariya muri jaride na shere wanjye udufotore hanyuma ibindi nge nzabyimenyera ntuzagire ikintu umubwira Shaka muri n'undi uzabyimenyera. sawa rero akira ugeze hano gute wari uzi ko bikiri bya bindi se nagira ngo umenyeshe ngo ujye mu nzu ufate ibintu byawe uhita ugenda sinzongere kukubona sinzongere kukubona hano habaye iki ibyo wakoze urabizi nta na kimwe utazi habaye iki watekereje kenshi ko ntabona ariko ubu ngubu ndabona baby nakoze iki byose nabibonye